Ni karibu mama, ni karibu sister, nawe bro ni karibu cyane. Yari umusore uri guha ikaze umuryango we mu nzu nziza cyane, ifite ibiyirimo biteye amabengeza. Umusore yitwa James, sister we yitwa Teta, musaza we muto yitwa Patrick na mama wabo. Ubwo binjiye mu nzu basa n'abatangariye ubwiza bw'iyo nzu. Barayireba cyane babaza James bati none se utuzanye hemwa iyi nzu se? James ati iyi nzu ni iyanjye. Teta, Patrick na mama wabo ari nawe mama James basaga nk'abantu bavuye mu cyaro mu bigaragarira amaso mu bijyanye n'inyambaro ndetse n'imyitwarire. James ati mama ni karibu mu nzu yanjye, guhera uno munsi mugiye kubana nanjye muri iyi nzu, ntimuzongera gusubira mu cyaro ukundi. Nariyubatse ubu mfite amafaranga, ni nayo mpamvu naguze iyi nzu ngo mbakure hariya hantu mwabaga. Mama yarishimye bitagira ingano, yishimira ko byibura umwe mu bana yabyaye yateye imbere akaba anabakuye mu bukene babagamo. Ubwo sinakubwira sister we na brother we mutoya barishimye cyane, tayari bo bahita banatangira kuzenguruka inzu bagiye kubamo. Barabyinnye karahava bishimira aho mukuru wabo ageze n'aho abavanye, ari nako James abamenaho ibifurumba by'amafaranga babyina barabyina. Ubwo muri ayo mafaranga yabamenagaho Patrick yiwe yarayabitse, arangije aragenda ajya muri resitora yari hafi aho ngaho, ararya aranywa anagurira n'abari bari aho, ababwira ati munywe murye, njyewe ndi gusirebura intsinzi ya brother wanjye yarakize, none natwe aradukijije. Arishima koko arasisagura amafaranga uko abishaka. Ubwo James yafashe inshingano zose arihira amashuri murumuna we ndetse na mushiki we aranabatunga na mama wabo. Murumuna we, mushiki we ndetse na mama wabo baragiye barasirimuka bitagira ingano, barya ibyo bashatse, bambara uko bashatse ndetse bajya n'aho bashatse. Mbibutse ibi byose ni ku mafaranga ya mukuru wabo wakize. Buri uko yatahaga avuye mu kazi, uwashakaga ikintu icyo ari cyo cyose yarakimuhaga, bakanageraho bakamwaka n'ibidakenewe kugira ngo bibonere amafaranga. Muri make basa nk'aho batangiye kumukoresha kugira ngo ajye bihera amafaranga gusa. Si we wari wababwiye ko yakize se? Umunsi umwe James yicaye muri salo na mushiki we James abwira mushiki we ati sister, hari ikintu maranye iminsi nshaka kukubwira. Teta ati ni igiki se brother? James ati urabona amaze gukura, ndashaka kuzana umugore. Teta ati koko se brother? James ati yego rwose. Teta arishima cyane ashyigikira musaza we ku gitekerezo yagize. Teta, Patrick na mama wabo bicaye mu cyumba, Teta arababwira n'ibyishimo byinshi ati ntabwo mwakwizera ibyo brother ambwiye. Abandi bati akubwiye iki? Uratubwira cyangwa? Teta ati James yambwiye ko agiye kuzana umugore kubera ko arambiwe kuba single. Yishimye cyane aseka kuko yumvaga babwiye inkuru nziza y'umuvandimwe wabo. Mama wabo ati rega karabivuga kishimye nta n'isoni. Teta ati kubera iki se? Kubera iki se ntakwishima? Mama niki kutishimye? Mama ati nazana umugore azatwanga, urukundo yaduhaga ntarwo muzongera kubona, amafaranga yose yaduhaga ntayo muzongera kubona, muri make ibyo twabonaga byose bizayoyoka, umugore azamuroga ubwonko, ntazongera kutwitaho. Patrick na Teta bumva koko ibyo mama wabo ababwiye nibyo, kandi ntibifuzaga gusubira mu buzima bari bavuyemo. Teta ati yanambwiye ko uwo mukobwa mufite ari umukobwa mwiza cyane, ashaka kumuzana ku byo kurya bya nijoro hano mu rugo natwe tukamubona. Patrick ati mureke dushake ikintu dukora, ni ukuri ibi ntabwo twabyemera. Arongera ati ariko njyewe mfite n'igitekerezo. Arangije arabongorera, bose bikiririza imitwe icyarimwe. Bwarakeye koko James azana wa mukobwa ku byo kurya bya nijoro by'iwabo, umukobwa mwiza witwa Jola. Baramwakiriye neza bati ni karibu n'uburyarya bwinshi. Patrick ati brother wahisemo neza, yari umukobwa mwiza cyane w'ikimero.
Bicaye ku meza bari kurya, baganira bose bishimye baseka, Jola atangira kumva atameze neza mu nda, akajya yiyumanganya ariko bigaragara ko atangiye kumererwa nabi cyane mu nda. Ako kanya bicaye, Jola arasura mu buryo bukomeye cyane, arongera ndetse arongera kandi bivuga cyane. Abari aho baranukirwa mu buryo bukomeye cyane, bahita bose bavugira icyarimwe bapfutse ku mazuru bati, Jola jya muri tuwarete, dore iherereye hariya. Jola arirukanka ajyayo. Akigenda basigaye bamuserereza cyane binuka kuri James. James afatwa n'ikimwaro, banacika peti, barangije baragenda. James asigara aho yicaye, ari nako yumva sheri we uko amerewe muri tuwarete. Mu by'ukuri mama wa James, mushiki we na murumuna we bari bagambaniye Jola, bashyira ibintu muri juice ya Jola kugira ngo bize kugenda uko byagenze. Jola yaje gusohoka muri tuwarete asanga abandi bose bagiye, hasigaye James wenyine. Jola ati, abandi bagiye he? James ati, bose bacitse apeti, barangije baragenda. Jola ati, ni ukuri umbabarire, nanjye sinzi uko byagenze. James ati, ariko asa n'uwacitse intege cyane. Ati, nta kibazo, ahubwo naguhamagariye taxi ngo izi kujyane ugeze mu rugo, maze nugera kuri farumasi ugure imiti yo mu nda. Jola ati, urakoze sheri, nkunda ukuntu utekereza neza. James yari afite inshuti ye magara yitwa Eric. Bwarakeye James ajya kureba inshuti ye Eric, ayitekerereza uko byagenze byose, maze Eric araseka cyane arihirika. James ati, wiseka mwana. Eric ati, ndeka, ubu ndi kwimajina ukuntu Jola yari ameze muri iyo situwasiyo. Eric arakomeza ati, ko mbona sintazi uko umeze, nizere ko utagiye kwanga undi mwana kubera biriya bintu. James ati, sha Eri, Jola ndamukunda, ariko ibyo kubana byo ntabwo byakunda. Eric ati, oya ntabwo wabimukora, ni ukuri biriya byari agisida. Yego byari agisida, ariko famiye yanjye ntiyamukunze, kandi umuntu famiye yanjye itakunze nanjye ntabwo namukunda pe, ni ukuri. Eric ati, wabimubwiye se basi? James ati, oya ntabyo namubwiye, nawe azagera ahabyibwire. Eric ati, tukivugana dore umusheri wawe arampamagaye Jola. James ati, oya wimwitaba, buriya arashaka kukumbaza kuko yahiriye karampamagara simwitabe. Bwarakeye Jola bimwanze mu nda. James yicaye mu rugo yumva umuntu arakomanze, asanga ni Jola. Jola ati, kuki utari gufata telefoni zanjye sheri? Jola arakomeza aramubwira, ntumbwire ko ari kubera biriya byabaye kuri dina yo mu rugo iwanyu. Sheri, sinagusabye imbabazi, kandi nta n'imbabazi nari nkwiye kugusaba kuko byari impanuka nawe warabibonaga. James ati, uri mukuri, ni ukuri mbabarira, ntabwo nagakwiye kuba narabuze bingana kuriya, ahubwo nari kuza kukureba amaso ku yandi, ubundi nkakubwira ko ibyanjye nawe byarangiye. Jola ati, ngo kubera iki birangiye James? James ati, usibye na biriya ntabwo umuryango wanjye wakwishimiye. Jola ati, okay, urakoze cyane. James ati, ndakoze? Jola ati, yego urakoze cyane kuba wamenye umugabo twari tugiye kubana mbere y'uko tubana. Uri umugabo w'umunyantege nke cyane, nta mugabo ukurimo, ngo kuko famiye yawe itanyemeye nawe uranyanze. Nongere mbisubiremo, urakoze cyane kunyiyereka n'ububwa bwawe. Jola yarikubise aragenda ababaye cyane. James yakomeje ubuzima ariko asa n'uwacitse intege. Mu by'ukuri yari atarikuramo ko yatandukanye na Jola kandi yaramukundaga, ariko James yakundaga umuryango we cyane ku buryo atashoboraga kurutisha Jola. Ubwo niko mama we na murumuna we na sisita we bakomeza bamwaka amafaranga y'umurengera kandi babishaka. James we akagira ngo ari gufasha famiye. Kugeza ubwo mushiki we yamwakaga amafaranga y'ibikoresho by'ishuri menshi cyane, ubundi akayikoresherezamo we n'inshuti ze bakisohokera. Murumuna we nawe akamwaka amafaranga y'ibikoresho by'ishuri, akayijyanira mu bakobwa inzoga ndetse n'urumogi, ndetse na mama we yamwakaga amafaranga amubeshya akamuha y'umurengera, akayihera agahungu bari bacuditse. Ubwo sisita wa James yaje kuva mu ishuri ariko ntiyabwira James ko yavuye mu ishuri.
Ubwo James yakomeje kwishyura amafaranga y'ishuri, ariko mu by'ukuri mushiki we yaravuye mu ishuri. Mushiki we amafaranga akagenda akayibyiniramo, akayigira mu makarabu, agasohokana n'abashuti be, agashopinga. Brother nawe akolonizwa n'ibiyobyabwenge ndetse n'abakobwa. Mama wabo nawe yari afite agahungu yihebeye yoherereza amafaranga umuhungu we yamuhaye. Mama wa James yaje kubona ko umuhungu we akeneye umugore. Umunsi umwe bicaye muri salo n'umuhungu we James. Mama ati, muhungu wanjye, ndabibona ko ukeneye umugore. Ati, nakuboneye umugore n'umwana mwiza ufite imico myiza cyane, uzi gukora imirimo yose yo mu rugo. Nta gakobwa ko mu cyaro ndakazi, twari duturanye. James ati, mama, mu byubahiro byose nkugomba, ni ukuri ibyo ndabyanze pe, ndi mukuru nzi kwihitiramo. Mama ati, wowe bireke, ndabizi uzamukunda yewe. Bwarakeye James avuye mu kazi, umukobwa tutazi wambaye ibintu birebire cyane usa n'uwo mu cyaro araje amugwa hejuru aramuhobera cyane. Undi arikanga cyane ati, ibi ni iki? Mama we nawe aba aratungutse ati, uriya ni wa mugore nakubwiraga nakuboneye. James ati, ariko mama, uriya si type yanjye rwose, njye nkunda abagore beza basa neza kandi basirimutse. Mama ati, uwo uheruka kutuzanira hari ikindi yatuzaniye usibye imisozi gusa? Ni filime isa nkaho isekeje ariko irimo amasomo akomeye cyane. Niba mwakunze iyi nkuru, mu gukomeza dukande subscribe kugira ngo channel izamuke. Murakoze. James ati, mama, muhaye ibyumweru 2 gusa kubera wowe kandi nibishira azahita asubira iwabo. James yaragiye kuri ya nshuti ye Eric ayibwira ibimubayeho. Nabwo yaramusetse cyane, ariko imugira inama yo kuba yitonze ko nta wamenya uwo mugore bamuzaniye yaba ntacyo atwaye. Uwo mukobwa bamuzaniye uvuye mu cyaro wo kuzamubera umugore yitwaga Melody. Melody yari umukobwa muto wo mu cyaro, ari muri salo yicaye abona ka Teta nako kicaye, aracyegera ariko anarebana na Teta televiziyo, baraganira baraseka bahuza urugwiro. Nyina wa Teta aba aratungutse yababonye, ahita abwira Melody ngo ajye mu gikoni ajye guteka, asigarana n'umukobwa we. Teta aramubwira ati, rega ndabona uri gushinyikana na kariya gakobwa ko mu cyaro nazanye. Aramubwira ati, uriya mukobwa namuzanye kubera ko atazatuma James aduta. Uriya azaba ameze nk'umukozi wo mu rugo, adukorera imirimo yose, anabyarire umwana wanjye. Uriya nzaba mukontorora kuko ninjye wamwizaniye hano mukuye iwabo mu bakene, niyo mpamvu ari hano nta kindi. Kandi tangira mujye mumukanga atazanatumenyera, amenye ko nubwo tumuzanye ngo atubere umugore w'umuntu wacu nta kintu avuze. Ijambo ninjye uzaba urifite, uriya ndamufite gutya. Teta na mama we bakomeje bakajya bafata nabi cyane Melody, bamutuka, bamukoresha agatunambwene, muri make bamwereka ko ntacyo avuze nubwo azaba ari umugore w'umuntu wabo. Umunsi umwe James avuye ku kazi atungura Teta ari gukoresha Melody agatunambwene. Aramubaza ati, Teta uri mu biki? Teta ati, ntacyo twari turi gukina. Ariko James yari yabibonye ariko abirenza amaso. Melody ntiyagize icyo avuga nawe arangije aragenda ariko amarira azenga mu maso. Umunsi umwe James yaruhutse yicaye muri salo ari kwirebera televiziyo, iruhande rwe ahantu hasa nk'ahihishe Melody nawe ari kureba ababyina muri televiziyo. Mu by'ukuri Melody we yari azi ko James atamureba, ariko yaramurebaga akajya abyina yigana abantu bari muri televiziyo. James bimurambiye ahita abaza Melody ati, Melody uri mu biki? Melody ati, ndi kwigana abandi bakobwa bo mu mujyi uko bitwara, kuko mbona munyanga kuko ndi uwo mu cyaro kandi ntazi kwitwara nk'abakobwa b'inaha. Ndi kubyitoza byibura ndebe ko wandeba, cyane cyane ko mama kuva yanzana ngo nze nkubere umugore utigeze unkunda. James yumva kamuteye impuhwe disi. James yari umugabo utagira umutima mubi, arangije aramuhamagara ati, Melody, ntuzigere uhindura uwo uri we kugira ngo abantu bagukunde. Ahita anamubwira ngo aze bicarane barebane televiziyo. Melody yari umukobwa uzi kuganira cyane, uko bicaye bareba televiziyo atera James umusingo araseka cyane. Kuva ubwo babaye inshuti cyane,
yataha akamuhobera akajya anamuzanira amagifuti. Agera aho baranakundana nk'umuntu bazanye uzamubera umugore. Barishimye cyane. Urukundo rwabo rwarakomeje, James ageraho ajya gusaba Melody wabo banakora ubukwe. Melody amaze gukora ubukwe yarahindutse cyane kuko yajyaga abona ukuntu mama James n'abavandimwe be bamurya amafaranga bikamubabaza, atangira kujya abakanira, ageraho arabigaranzura, abibutsa ko ubu ngubu ari umugore wemewe n'amategeko w'urugo kandi ko agomba gucunga umutungo w'urugo neza. Kumukoresha nk'umucakara wabo ntibyongeye kuba. Mama James n'abavandimwe ba James bararakaye cyane, batangira kwiga umugambi wo kugambanira Melody kugira ngo James azamwirukane. Patrick ati mwaretse tukamukorera nka bya bindi twakoreye Jola. Mama wabo na teta barabyanga bati oya, kariya karoroshye cyane, reka dushake ikintu gikomeye. Patrick ati mfite igitekerezo. Nk'ibisanzwe barongorerana bose bikiriza imitwe icyarimwe. Bukeye Melody yari ari kwitegura kujya ahantu, asiga baga ye muri salo mu ntebe, maze Patrick anyonyomba ahisha amasaha ahenze cyane ya James muri ya baga ya Melody atareba. Patrick arangije aragenda. Ubwo James arimo amanuka asa n'ugiye nawe, azavuga ko yabuze amasaha ye. Mama we n'abavandimwe be babyumvishe bamanuka biruka bose. Bahise bashinja Melody ko ari we waba wayatwaye, nta wundi muntu babana mu cyumba ari we. Ariko Melody yakomeje arabihakana. Teta ahita yitanguranwa ajya gufungura ya sakoshi ya Melody, ahita ayasangamo. Ati ntabivuga brother wanjye yarongoye umukuzi w'ibyinyo. Bose bamuteraniraho baramushinja. James mbibutse ni umuntu ukunda umuryango we kandi yumva ko utamuhemukira. Atangira kubaza Melody ati koko n'ibintu byose nagukoreye? Melody ati ni ukuri sinjye wabikoze, nawe utangiye kunshinja. Melody arakaye cyane ati kuva noneho turi gushinjanya, reka ngire icyo mvuga. Melody arahindukira areba teta mushiki wa James ati wigeze ubwira musaza wawe ko wavuye mu ishuri utakiga amafaranga uyijyanira mu maklabu? Teta arya indimi, baratunura bakanura amaso bati se ibintu Melody mu mutima uti ibi bintu Melody yabimenye ati. Arongera arahindukira areba Patrick aramubwira ati kuki utabwiye umuvandimwe wawe ko ari we waroze juice ya Jola mukuru wawe yakundaga? Patrick nawe arya indimi, arongera arahindukira areba mama wabo ati mbwira umwana wawe amafaranga aguha aho uyohereza, ufite umuhungu w'umunyamahanga uyaha w'umunyegana mukundana. Kumbe mu gihe Melody yakoraga amasuku bose bagiye kumva, bose yagiye yumva amabanga yabo mu buryo bumutunguye, arabibika arabyihorera. James aratungurwa cyane ariko n'ubundi yanga kwizera Melody, yizera umuryango we kuko yumvaga ibyo batabikora, ahubwo ahita yirukana Melody ngo nasubire iwabo byihuse. Melody yaragiye ariko ababaye cyane. Nyuma James yaje kwikorera iperereza rye asanga kuko Melody ibyo yavugaga byose byari ukuri. Arababara cyane ntiyiyumvisha uburyo ki famiye ye yamukorera ibintu nk'ibyo. Bwarakeye ajya mu kabari ari kumwe na ya nshuti ye Eric, ayibwira byose nayo irumirwa. James ati sinzi niba Melody azanambabarira ukuntu namwirukanye nabi cyane, ni ikigoryi ni ukuri kubera ko ibintu ntabimenye, nigeze nanakekaho na gato. Eric inshuti ye iramukomeza ariko ntacyo yari ifite byo kubikoraho. James arakaye cyane yaratashye, bose arabahamagaza, ari mama we, ari mushiki we, ari na murumuna we muto. Arabicaza arangije arababaza ni kuki mwankoreye ibintu nka biriya? Muri make ababwira ko yamenye ko ibyo Melody yavuze ari ukuri. Bumva barafashwe babura icyo bakora. Mama ati ariko mwana wanjye nashatse mfite imyaka 16, papa wawe amaze imyaka 20 apfuye, nanjye nari nkeneye umuntu utuma numva nishimye. Teta ati muvandimwe ni ukuri ndacyari muto, numvaga nshaka kwishimisha. James ati ariko ibyo mwari kubikora mu mafaranga yanyu, ntabwo mwari kubikora mu mafaranga yanjye nkorera.
Arakaye cyane ahita ababwira ko yabakodesheje inzu y'ibyumba 2 na salo, ko azajya bishyurira inzu anabaha amafaranga y'ukwezi yo kurya, nashira bajye bimenya. Bwarakeye koko bazinga ibyabo barangije baragenda. James asigara mu nzu wenyine ariko yihebye cyane, aragenda yiyahuza inzoga yibaza impamvu umuryango we wamukora ibintu nka biriya, yicuza n'ukuntu yirukanye umugore we Melody yakundaga cyane hejuru y'ibinyoma. Ntibyatinze ya nshuti ye Eric yaje kumureba, isanga yasinze cyane, imwaka icupa ry'inzoga yanywaga, iramwicaza iramukomeza ariko biba iby'ubusa. Ntibyatinze Eric yagiye mu cyaro yinginga Melody kuza kureba James. Mu rugo kwa James, Eric yari azanye Melody, aramubwira ati Melody, nk'uko nakomeje kubigusaba umbabarire wumve James, ugerageze umuhe amahirwe ya kabiri. Eric yaragiye amanura James amuzana muri salo. James akibona Melody aza yiruka aramuhobera cyane, yaranamukumbuye bitagira ingano. Ahita amusaba imbabazi, arakomeza aramwinginga, Melody agera aho aramubabarira bariyunga. Melody yakomeje kubana na James bameze neza. Umunsi umwe Melody ari mu rugo, James yagiye ku kazi abona nyirabukwe araje, mama wa James ati nari nje kureba umuhungu wanjye. Undi ati ntarazi. Nyirabukwe ati uzabyumva nubyara. Melody ati nzumva iki? Nzarya amafaranga y'umuhungu wanjye ntamuwe? Nyirabukwe ati ntayarya, nakoraga utuzi dutandukanye ku munsi, ncuruza bajiya, nkorera amasuka abantu n'ibindi byinshi cyane ntavugiye aha. Kuyarya rero ndumva nta kibazo kirimo. Melody ati wa mubyeyi we, ntabwo ukunda umwana wawe pe. Nyirabukwe ati nkunda umwana wanjye. Melody ati iyaba umukunda ntiwari gutuma agaragara nk'ikigoryi imbere y'abavandimwe be, ukamurya amafaranga nta mpuhwe, ugatuma n'abavandimwe be bose bamukorera nka biriya. Ntabwo ukunda umwana wawe pe. Nyirabukwe yumva Melody amubwiye ingingo, atangira kurira avuga ko atari azi ko ibyo yakoze byagaragara nk'aho adakunda umwana we. Ararira cyane asa n'ukangutse n'uwicuza, yumva koko ibyo yakoze bisa nk'aho atakunda umwana we. Arakomeza ararira. Melody yumvishe ko nyirabukwe arira, araza aramuhoza. Melody nta mutima mubi yagiraga. Ako kanya James arinjira avuye ku kazi, asanga mama we arahari. Mama we ahita apfukama amusaba imbabazi ati mwana wanjye, mbabarira ibyo nakoze ni ukuri nari narahumye amaso, n'abavandimwe bawe bisubiyeho. Patrick yaretse kunywa urumogi na Teta arashaka gusubira mu ishuri. Ubwo ibyo uko yabivugaga apfukamye, na Melody nawe yarapfukamye amufasha gusaba imbabazi. Aramubabarira, aramuhagurutsa, bose uko ari batatu barahoberana. Filime irangirira aho.